siyo yatuzanye hano ku isi yego ndayizi siyo gushaka abantu tujyana ubwo uri kumva twahera hehe ndikumva twahera kuri la province iri hariya bunda akazi kacu kagakomeza ndiyo ndiyo sa I'm going to go to the house. Urimurayura nk'isizo ngati ngo twiba kwiba nyine. Okay. Nacho, umwanzuro ni uwo. Ariko nyine nitubona ko twiba nyine turahiba pe. Ariko mani kareba mani ubyo twakora amafaranga bitanyuze mu kwiba. Ati ngo nabyo kwirwa dukora iki suraho nundi kana kandi kazi kuko urebye nawe umutwe bawumena kandi nakandi kazi bwiye cyangwa kugwi. Twigenda ngo tureke joke mwa. Nero, nje nabishaka. Where is the devil? Get up!